kunzire w'imyaka 28 inzarwa ya Nyabukungusero muri Rugando Rwampara district umukire cya Seseri Izoba na wanyuma akitwara ha police station yashuko mukasheshekeri Izoba yashobora kugira ngo yito mukazuwe ari ku muturo kunywa marwa hamwe no bwa maraya amazima garbondo nkakigenda birango kubona naje kanga cyinteki sitinkumanya no kukizire abo kuba nanjye ngene ndiba ngo hati Rosario yanjye no kwero kwingana kinyinshi mikwa n'ingore cyo cyane. Boaz Bizira meya wa town council ya Shuku mukugamba kwe yashobora ngo bwinaze nkobu burgaha abantu kugira biniga bikabaguma hamutuma bakabura kubaganaho n'abandi bantu era okwita kuti kwa family conflict konke kizibu kiri no kugira ngo nyine kakakuba omushyaba atakunywa marwa umukazi na nyamarwa mwene cyo kibenkeremera umushiza okuba kuropa nisaba siya bagomba baropa bakazi babo macho yomba hangwa omushyaka kakuropa agira ngo yabanke kifere konka iki kikozwe n'inchuzumira se kuzumira abo kana rero bwana bare ko bwana buna apana n'inchuzumira umurushuku na no musema yona no muyihangariyona okwito mukazi kigwire afazaro otugambera yo kutwa kubasa kubagarakanisa ninga tupakira umukazi ataho wakumanga kwi n'inchuzumira kitagaruka ati rwo kongera kajumira bacapasa n'ibentebe zo kubanza abo butafahamuga gwabo ubwo bwarakanisa abantu mbyaro byabo bitu bakatamani kutera stamp ze bibanja by'abandi mira bacha persons ba one okwikizo umuntu guze kibanza kikabaho kandi ari nabana kandi ari n'umukazi kuna kwetegezo gukira umukazi we akariye banza byabo bamusayinja byabo hati nabe nakora narangu takibasa abana abe yashya abana bana hati nogwe nabarsireti security ninzumira bacha persons na family batikizo umuntu guze kibanza kikabaho ubwo naba natema irebera ninzumira abo kukikora bakikomye batagaka guze itakarikaho abaturage abatari bamwe na bamwe bagambaho na Sky TV abarumukira person wentebe yo kubanza hamwe na defense we cyaro cya Cyenjojo yo kubanza bashobora ngo umusheje yo gukita abera ari umuntu wo businze kandi umukozi umunonga ngo nahabwe cyo cyabatangaza munonga ukushanga nko muntu nkogu nabasa kugwisa kagwe ndawe bashero yanjye kandi ndetegereza babibine mu butikirizana kurugerera aha mukazi kugira ngo babe na nyamarwa umushyije atakuye umukazi kwa be na nyamarwa yije yamara ibro akize iki kintu kibategana saba babo kuyona kutwabigiremo nkaba nyakatiko ba RC1 twazo mu nshonga zabo umukazi yikiriza umushango gwa musinga ya isasa z'umushyija yaguma mushire nkaburijo hati nukukire ko babe bagendireho kukuze kuronda umurimo kunayi babemba kwa ine shonga hari nakwenda mu yinko mukaza kabije kwa koro mukayi arebera abana ejo meresh korweki abashija nimbaje merra ware ibintu byakusinga mana Kristo noko iguzo mukazi waza kujana ushanga wakuringire ndeno mugarkarayo ahabo kuba burije amakagona gaturagamo tabamuka twimasa solution no kwito muntu kitwa abashija okwito mukazi kintu cyamani solution yo kurangwe ryaho wagira ntibya kuremera reporting wa chairman ingomba ndabo mateka nkaba ba OCC station ninga chairman we gombora nkejo ninga town council yawe kureka mumwe yabatereza mwe bacureza ni mumwe abo mwabace kurangwa amakati mwagashisha mwene ndiko kumwatu mutumbantu wimwe buza abantu ko bakiza nanke biteka teko bagiye kuba bahabura iyo bikiri yaho umusheje cyita wa hato yo mikono yabibe kwerinda yashobora kushaba government hamwe n'abaturage kumusasara akabasa korera ncukeze zari kugira ngo zikiri into munonga rero banga ko hateje yashanga sitani yaci ntire mutine kinakuri konka abana banje abana sobotora bite kandi ni mbikaraje amakuraga gasha kwa Gerard Tugume wa Sky TV again.